Ndabasuhuje inshuti zanjye. Aba ni ba bajene banjye rero b'inshuti zanjye, murabazi, tujya duhurira kuri Julia TV Show. Murabibuka turya inkoko ariko, eh? Yeah. Aba ni abo mu miduha, ni abapampe twirirwana ku isoko hariya. Murababona ba Ndayiji, murababona Mama Mirafa, murababona. Rero hano tugira ubu buntu, tubona n'icyo kurya. Ibi bintu rero nigeze no kubibigisha, sinzi niba mubyibuka. None rero abajama banjye turakubitanye, bifuje ko dusangira. Ubu rero akariro gake na feri, bivuga ngo ubikozemo ntabwo byagira gute, ntabwo wabona uko abigurisha n'abandi, kereka turi bujye tukabimara. Ahubwo ikintu tugiye gukora ni uko tugiye kugira gute, kwarura dushyira ku dusahane kugira ngo tujye mu kinyabupfura. Si byo byiza? Amerwe yamwishe ubundi niko yabaye, niko yabaye, niko yabaye. Hanyuma tangira rero ugaburira abantu. Ntabwo yakoze yabwira warese. Nawe. Oya, buretse muzehe kwezi uhagaze hariya, ugenda uhagaze hariya, hanyuma ibindi byose birasobanuka. Igira inyuma hariya. Oya, mumureke zege. Oya, nawe uretse kuza ariko. Mumureke. Uretse. Mumureke. Njya muzehe kwezi, ngwino hano nkwereke. Mumureke. Sokoro ni ngana. Gake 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 gake, mwimuretse kirida. Aha, mwegere hino. Igira hino hano, ngaho ngwino. Ndayigi. Nyine. Igira hino hano kandi uhagaze neza, ntujyute. Okay, mwegere nyine musangire. Intuzire hehe sha? Ase ngende bafatira. Weho nawe. Abafatira isahane nyewe. Uwiteka Mana rurema uduhaye ifunguro. Mwese ko mudafata isahane ngo baduhe n'izindi? Wampaye kiri. Hano barezira. Ikibazo nta rusenda ashyizeho. Bose murye muziga. Urusenda? Murye muziga. Kandi Murye muziga. yaruzanye. Murye muziga. Eh? Murebe hariya. Zana hano urusenda. Murebe Shyiraho hariya. urusenda hano. Roza, aka gasahane kandi kari he? Turareba hano. Iwe kari mu rusenda. Use batagira urusenda. Urusenda. Ndagenda gute? Urusenda. Nana kirida. Kwizi ntabwo. Roza, ngwino. Ibyo muzehe kwizi ntabwo gihe ibintu ndabyemeye kuko None se njyewe ndabatumiye. None dukeya twumve. N'umugabuzi rero. Ndabatumiye mwese. Aha. Nuza gukenera umuntu ntubimbaze. Ndabatumiye ngewe. Umuntu ntubimbaze. Abafana bacu twese ndabatumiye. Biraryoshye. Dusangira abatumiye. Abafana bacu twese ndabatumiye hano. Ujya gusangira nanjye, ujya gusangira na Eric. Abantu bafite appétit. Ibi bintu ubundi ni ubutamu. Nge muzehe kwizi rero ngomba kubikora hano. Agasenda karimo, agasenda karimo. Hari ukuntu. Umwana yarifunzeye. Fata mucame. Ibyo ari byo byose, aha nge muzehe rero. Muzehe wicaye. Mu kanwa biracyarimo. Ariko ako gasenda witonde muzehe wacu. Amamariza hajati. Biremewe ko ibiryo biraryoshye. Yonzi neza. No kuvuga byanze. Ibi biryo uretse gato uri kunywa. Tugomba kujya turya buri munsi. Umva, biraryoshye. N'abandi ugende. Hariya. Ibi bintu oya mpana ariko. Babyinire, umva babyinire. Cyakora. Wino. Ngaho mundebere n'imomo y'Imana barancuza. Twasangiye. Mwagiye menya ko ndi so, mukajya mujya mukanansigira. Gisigira abana bawe. Izi tofu, izi tofu rero zakozwe na Hajati wo mu Irebero. Hajati wo mu Irebero, mujye mumugana abantu bakeneye ko yabatekera amatofu aryoshye. Ubwo afite tofu nziza ziryoshye. Harya ngasi zajyamo. Oya. Zajyamo, zajyamo, dore ngaha. Tofe zijyamo aho hano zajya sha. Ngaha. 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 Reka turebe. Muze. Tofe zijyamo hano, hano hajyamo urwunge, hajyamo urwunge. Ngo Harya naririye muri aka ngaka. Reka tubanze dushimire Hajati utugaburiye tofu. Uyu muhajati rero aturuka hariya mu Irebero, azana tofu. Kuzicuruza kandi akora tofu ziryoshye cyane cyane. Ntabwo ngiye ari ubwa mbere ndiye tofu ze, niyo mpamvu aba bajeni banjye mbabonye nkifuza ko dusangira. Aha hantu rero hari umuntu ukiri gukomba isahani, byagenze bite? Isahani wallahi njye ndumva nanayihekenye. Ego. Kuko ibi bintu biri heavy, birarenze heavy heavy. Harya heavy bisobanura ibintu biri hejuru. Noneho ariko izi tofu njye wallahi sinzi nimba zirimo n'akanyabugabo, ndumva nazi ukuntu mu mubiri wanjye numva ameze, ariko ziraryoshye, ziraryoshye. Kereka banyongeye n'izindi. Urabyumva te? Bigaragara ko waryohewe. Uretse no kuryoherwa, naryoherwe rwe rwe rwe. Ya mafaranga wajyaga ugura ibyuma, bya byuma byanyu, niba ari amabuye, niba ari ibiki, ntuzongere kuyagura ibyuma, ujye ugura iki? Wallahi nzajya ngura tofu. Arimo aranyuma. Tofu. Nzajya ngura tofu. Ndabekereje babyeyi beza. Ubyumvise. Uwiteka abane natwe, Imana ibarinde. Twaryohewe, mwakoze n'ikiganiro cyiza. Agira ati turamushimira dutegure ifunguro n'Imana yaturemye, kandi nawe turagushimira. Uwiteka abane nawe. Turakwemera cyane. Tubwire, kariya kazi ukora ko mbona gasaba ingufu nyinshi, ni irihe banga ukoresha kugira ngo wikorere biriya bifuka byose? Harimo tofi n'imbaraga z'abaturage n'abavandimwe nk'awe urimo, nawe udutera inkunga mu buzima busanzwe. Imana ijya iduha imbaraga zidasanzwe, duha ubuzima buhoraho, amen. Ako kantu Dayiji, banza dusobanurire iryo zina ryanavuye. Wikarame. Tuguteze yombi, tubwire aho iryo zina ryavuye. Ndaijizo. Aha. Mimi nawapenda sana. Izina ryavuye kuba uyu muhungu yarakundaga kunyita Ndagije. Dayiji niwe wari ku isi, reka da. Uyu yakunze Uriya kunyita Ndayiji, none nitwa Ndayijizo. Noneho uyu mubyeyi Aliyoke. Amoke. Ya, njyewe nkunda amahoro, nkakunda akazi, nkakunda n'ababyeyi, nta n'icyo bitwaye. Muri make ukunda umurimo. Ya. Aha, ni byiza gukunda umurimo rwose. Buri gihe ndakubona wazindutse ku mugoroba, ariko Mana yanjye, aya masaha yajyaga ajya kugera warangiye wabaye Ariko ikintu ibyatsi. Najyawe nakubwiye, uzi ikintu kinshimisha? Baciye kingi. Ibyo urabizi? Ndabizi. Wari ubizi? Nabyumvishe. Mbwira, mbwira. Baca Radiyanti, baca Zamunaniyo mu ngo zaho mu tawuni. Ubundi ibyo ni ibiki biri wowe kwica wakundaga abanyarwanda? akahe? Uzi ko nakundaga kingi. Kingi. None barayiciye me. Meme meme. Noneho ubu kinsa ninkwe ni amata. Amata. Ya. Ukarenzaho iki? Nkarenzaho tofi me. Iwaba we ni bya nyabyo. Muzehe kwize hano rero. Aranancu we, ntabwo ndasoza, arancuza. Turiyongera hano, turi kumwe na muzehe Kwizi. Muzehe Kwizi, muzehe Kwizi, ko tujya twumva muzehe Kwizi, dusobanuremo mo gatoya. Muzehe Kwizi njyewe urabona ko izina muzehe Kwizi ryavuye ko urabona ko ndakuze, kandi iyo ukuze ntabwo wongera kwitwa umusore cyangwa witwa umwana, ariko njye ndi muzehe Kwizi. Mpamvu nitwa muzehe Kwizi rero njyewe nuko nkunda cyane yanyu, nkayikurikirana cyane cyane, yuko n'imbaraga mba nzifite, kuko nanjye hari aho mba ndi, nanjye mukantera izindi mbaraga tugafatikanya. Channel yacu yitwa ngo iki? Channel yacu? Yacu Julia TV Show. Ah, Juliati. Bisho. Aha. Ubu rero nanjye niyo mpamvu bakurikira, kugira ngo twese duhane imbaraga. Channel yacu bayimenya bakayita Menya Films. Iyo uhageze rero uhasanga muzehe Kwizi ndetse n'abandi. Nta mikino. Ubwo rero Muzehe Kwizi niho wamusanga. Byanga bikunda njyewe iyo niyo channel unsangaho cyane, yuko nta video n'imwe igisohoka utarimo. ntarimo. Muzehe Twize. Ariko nkakina ndi muzehe Kwizi, nubwo mumbonye gutya, ariko Wala muzehe ntabwo Twize. ariko bimeze. Tunakuzi mu isoko Muzehe hariya. Twize. Ajya. Muzehe Twize, muzehe Twize. Daiji, Daiji, Daiji. Tukuzi no hariya mu isoko uri umumotsi, hajya niko babita. Akada. Umuvugabutumwa. Babita abakangurambaga. Mbaga. Babita abakangurambaga kuko iyo uvuze gutyo uba watukanye Igo. na leta yabimenye, burya yaguhana rwose ikanagufunga cyane n'amande. Niko twari tuzi. Yego, ariko rero ntabwo ariko kazi nkora konyine. Nkaba ndi umweditingi, nkaba nkina filime. Amaye umwedita. Nkaba nkina Ndasoza. Njye ndasoza mvuga ati: "Rwanda tugukunde, tugukorere we, Rwanda we." Yego sha. Wewe muzatwiza mubonye muzatwiza nguyu ubwo nta nubwo bukeye muzatwiza mena. Ubwo rero nanjye urabona aba bantu bose ubona turirirwana, urabona ubu se wamenye ko ndi umusaza? Ntabwo nabyemera. Ntabwo wanabimenya, ariko njyewe nitwa Muzehe Kwizi, cyane ko ndi n'umukarande, nkunda kwikorera imifuka. Ahubwo amatsiko mbaza ngo imbaraga uzikura he? Tubwire nyine. Mbere bataraca izi nzoga zirimo za Kingi, za Nobilisi, za Ridi Warage, ibyo bintu byose nibyo nazindukaga mu gitondo nkabanza nkazinywa, ariko imbaraga sinzibona. Ariko ujye muzehe iyo Kuva utabinyweye. Iyo ntabinyweye, ubu hajyate duhura mu gitondo Ukubita tofu. yikorera indobo ya tofu, nkamubwira ntibanzemo nk'iza 5 mbanze ndya, hanyuma noneho njye kwikorera umufuka. Urumva ko babakoreye akantu keza. Ubwo urumva rero, ariko nanjye inyota nizagize nzajyanywa n'amazi cyangwa nywe n'icyayi, ariko nabanje kurya tofu namaze kuzisoza. Murumva ko biriya byuma byanyu mugomba kubireka mukayoboka iki? Amata, mukarenzaho na tofu. Na tofu zo kwa Hajyati. Ariko Ubuzima rero bwanyu. ni ukubwira na bagenzi banjye bari hano, hari akaririmbo keza kajya gashoboka keza cyane, n'aba batipe banjye hano twirirwana nababwira kakandi ati buretse gatoya, hari akaririmbo keza kajya kuvuga ngo iyo bundi abantu bishimye baranakabyina. Twicaranye n'abandi. Turarushaho kubaka tukaririmba. Iyo twicaranye n'abandi twishimye tukaririmba. Turabashimiye rero abadukurikiye mwese, mwabibonye ko twataramanye, twasangiye n'abakarani bo mu isoko rya Miduha. Aba ni abajama banjye, aba ni inshuti zanjye. Muri makeya ntacyo nagiye ngo mbacure, murabizi ko tujya dusangira n'inkoko, kandi muzi ko inkoko nta muntu upfa kuyisangira n'umuceri w'ipirawu uryoshye cyane. Aha. Ubutaha murifuza ko twasangira iki? Ubutaha rero Turifuza yuko dusangira ibintu byose bihari bijyanye n'umutima mwiza. Akabenzi. Reka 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 reka, akabenzi ngewe sinzakabatekera. Akabenzi ntabwo azagatekera. Ibintu byose bisangiwe n'umutima mwiza. Ese amarushanwa yo kujya mwayashobora? Cyane rwose, hari ukuntu umuntu yabyataka. Uzi kurya? Nubwo ndi Muzehe Kwiza, ariko nabyataka. Uzi kurya? Ubugari, umuceri, murashaka iki? Umuceri. Umuceri. Ikintu ushaka ni ukuba duhumeka amahoro, Uwiteka akabana natwe. Ni iki wumva tuzakora amarushanwa yo Mu kurya? marushanwa yo kurya, bazazane inzagwa, urwagwa rwiza rwa kinyarwanda, uzabasha kunywa urwinshi bazamamana. Yego. Mbo rero Muzehe Kwiza. Akadogo. Njyewe ikintu nshaka ni umuceri, nta kindi. Umuceri. Naho musezera abantu babakurikire kuri Julia Bye, TV bye, Show. Guys, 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 turabashimiye cyane. Turabakunda, TV, peace and love.